gasusuruko bigatuma zize kumenyeranaho ku byerekeranye n'ubugeni, ubukorikori n'ibintu byo guteka. Byose twebwe turabikora kuko ntabwo wafatira amafunguro ahantu hasa nabi. Niyo mpamvu twashatse kuvanga ibiganiro tukajya tubagezaho ibyo guteka, tukabagezaho n'ibindi by'uburyo ushobora gutaka ahantu uba. Byose ubisanga kuri iyi channel yacu cyangwa se kuri umuyoboro wacu. Rero uyu munsi nabategura ikiganiro cyoroshye cyane cy'uburyo ki ushobora guteguramo umuceri mu buryo bworoshye cyane, bworoshye wifashishije igitunguru gusa n'umunyu n'amazi n'amavuta, nta kindi kintu wifashishije. Mbese ni uburyo bworoshye bwo guteka umuceri w'umweru ukabusa umweru nyine. Nicyo kiganiro nabateguye uyu munsi. Njye nitwa Shosiane Iradukunda. Reka dutangire mbereke uburyo ki ugitegura wifashishije utuntu tworoshye cyane kandi ukarya umuceri uryoshye cyane. Reka dutangire. Tugiye gushyiramo utuvuta duke mu isafuriya, noneho dushyiremo igitunguru cyacu. Aho turategereza ko igitunguru gishya cyane, uko tugiye gushyiramo umuceri. Turagabanyamo ku muriro kugira ngo utaza gutangira gushyirira. Tugiye noneho gushyiramo kino gikombe cy'amazi. Nimba ufashe umuceri, kino gikombe urapima inshuro eshatu zacyo kugira ngo uze kumenya neza ko umuceri wawe utari buze kuba amazi cyangwa se ngo wowe gushya neza. Mpamvu igihe biba byiza gupima, hari n'abagereranya nabyo ntabwo byanze, ariko biba byiza wenda gupima ukamenya ingano y'amazi ushyizemo. Turashyiramo kano kayiko katuzuye neza k'umunyu, karaba gahagije. Tugiye gupfundikira dutegereze ko ubira. Turagenda tureba gake gake uko ubira agenda bihinduka, ariko urategereza ugategereza ukareba ko wumuka, ubundi ukawukuraho. Nta kindi kintu uri bukora usibye kucungira hafi kugira ngo utaza gushiririza. Urahiye rero, ngiye kuwarura ubundi ifunguro ribe rirangiye ry'uyu munsi. Nateganyije kubereka uko baritegura. Bya umuceri w'umweru woroheje nyine bitagoye, murabona ko usa neza. Tugiye kuwarura rero ubundi bibe birarangiye tube duhishije. Mwakoze kubana natwe. Rero murabona umuceri wacu uratunganye. Nabwiye ko ari buryo ki ushobora guteguramo umuceri usa umweru, umweru w'umwimerere nyine, nta kindi kintu cy'ikirungo wenda kiwuhindura ibara kirimo. Ubwo rero mwakoze kubana natwe, murabona ko ari ifunguro rimeze neza cyane. Imana ikomeze ibarinde. Njye na Shosiane Iradukunda, mwakoze kubana natwe.